Umuzamu wanjye tujya guhamagara uyu muganga, twari tumaze kubona inyatsi imaze kutugera kure. Aratuvura, amaze kutuvura atwemera yuko twemerewe no guhabwa umutungo. Babyeyi, twakiriye umutungo, tuzakoresha uyu mutungo neza. Ntabwo tuzawupfusha ubusa, tuzafasha imfubyi n'abapfakazi. Ntabwo tuzawupfusha ubusa, tuzafasha imfubyi n'abapfakazi. Twarambitseho ibiganza, abana babo. Twarambitseho ibiganza, ababyeyi. Yego. Noneho rero mugiye gufungura. Yego, babyeyi. Kubera yuko mwahamagaye abandi bantu, mwana wacu. Yego. Nimumara gufungura, umutungo tumaze kuwohereza. Yego. Urakuraho inote imwe imwe, inimero imwe imwe. Yego, babyeyi. Uzisige ku meza, undi mutungo ugende uwushyire ku gitereko, mwana wacu. Yego. Ikawufungura, umaze kwakira umutungo. Cameraman bagiye gufungura, reka turebe ibi bintu. Yego, babyeyi, reka mfungure. Ureke ko aha hantu Isi yose duhanze amaso. Aha, reka turebe, cameraman, ngera urumuri rwose, abantu barebe Uyu ibi muganga bintu. uburyo namwumvishije ashobora kuba akaze. Mugabo ari gufungura, amafaranga araza koko? Hehe, turayabona, ntituyabona? Twamaze kumwoherereza umutungo, twamaze kumwoherereza umutungo. Inote zuzuyemo. Fungura agace gake ugashwa. Eh! Koramo. Uretse uduhereze ugashwa. Akoramo aduhereze, ndashaka inote y'umutuku ariko. Nkuremo kamwe nkabahereze. Kamwe konyine mu miliyoni nka 5 wa mugabo. Oya, ma 5 wo yambaye. Alright, turizera ko mumeze neza. Ni mwese Kandi ko aho muri inama- mu bice bigiye bitandukanye ari ngukumbuye. Y'abantu ngo uyu munsi Twari dukumburanye n'uyu mugabo ari nabyo. Salamu alaikum. Alaikum salam, papa. Umeze bite? Ngewe mpamvu unosuka cyane. Ni ibitangaza irimo, ndumva nanjye ngiye gutangara. So tubahaye ikaze rero, uyu munsi tukaba twatembereye. Umugore n'umugabo baramamagaye bati turagushaka, ya mafaranga y'ikuzimu. Yo kwa shitani. Sawa, kwa shitani buriya. Ati hari umugabo watwemereye ko aya mafaranga twayabona, ko twahabwa ubutunzi nyuma y'uko tugiye dukora ubuzima bukanga, tugahomba, tutahomba dutange inzira izi modoka zitambuke. Ati tutahomba ibintu bikagenda ukundi kundi, ariko uno munsi twabonye umuntu wemeye kudufasha kuba ubutunzi twifuza twabubona, twabugeraho. Niyo mpamvu rero nahamagaye Isiyaka manager. Ati twisungane. Twisungane. Natwe turahabwa ubutunzi, ariko mbese umuntu bagiye kumuha ubutunzi, hari umutindi nyaguye, hari umukene, turagenda twe nta butunzi baduhaye. Urumva nyine ni kimwe. Duprofite mu kavuyo. Ni kimwe kimwe ubundi. So niyo mpamvu rero namuhamagaye kugira ngo nzane na Isiyaka ahantu uwo mupapa n'uwo mugore batuye muri karitsiye. Twahageze, tugiye kubahamagara baturangire urugo neza, ariko igihari ni uko kano kanya bantu mudukurikiye, uwemerewe ubutunzi atubwiye ko agiye kububona. Tuje kuba abahamya b'ubu butunzi. Ese koko ni ubutunzi bufatika? Nk'uko atubwiye ko ari amafaranga, se nago ari amafobiyo? Turaza kumenya nimba ari pirate, turabaha amakuru yose, nimba ari bwa butunzi bw'umunota umwe cyangwa nimba ari bwa butunzi bwa za note mpimbano, tugahita duha n'amakuru leta. Dusanze ari impimbano tukaba dutanga amakuru. Bahita Ariko ngo aka gashya akora ngo si ubwa mbere akijije abantu. Bahita bamumanura, dusanze ari impimbano bahita bamumanura. Ngo si ubwa mbere akijije abantu. So reka muhamagare nimero yamaye. Ko ndamuhamagara. twanayobye. Numva. Hano tubwiye twayobye, nimba hano riho, nimba twahageze, nabyo byancanze. Kamuhamagare numve gahunda ziwe ukuntu zimeze. So n'abakurikiye Kigali News 5 na 10 to 10, ahangaha turahabereye kugira ngo mwebwe muri mu bihugu bigiye bitandukanye mumenye ngo ni iki kijya imbere. Yego papa. Yego, ndakumva. Baramutse neza. Yego, mwaramutse. Niba abanyamakuru. None se ko ahantu haturanye twe twageze ko tutari kubona inzu yawe neza? Turi ku muhanda ahantu hafi n'ahantu hari agataje mbona. Inyuma yacu hari ishyamba Imisozi irenguka. Waje ukatuyobora kugira ngo ya nkuru yawe na bwa buhamya tuba abahamya b'uko ibintu bigiye kuba. Okay, mwahageze, nimuse nk'abasubira inyuma, ndi gusohoka mbabone. Dusubire inyuma? Muse nk'abasubira inyuma. Tujya ku ishyamba cyangwa tujya Ngo aravuze ngo tugende hariya. Inyuma se si hano? Dusubire inyuma cyangwa dusubire imbere? Okay, dungure hari imbere. Sawa, reka tuze. Se ko mbona nta kigenda, ni uriya se? Uriya. Neza ko mbona ubundi tuzi ko ingagari cyangwa bya bibosi byariye bya bindi birengwa bikarya bigasiga ibyo ku masahani, ko mbona uriya utanga amafaranga, ko mbona ari aho ngaho ameze gutya, cyangwa uriya ni umukozi. Uyu ni wa mugabo, uyu ni umugabo wamamagaye n'umugore we. Yaguhaye amakuru. Aba nibo bashaka amafaranga. Ubyumva? Kakana se mwana, sanga mama kamera moto amushyiramo, sanga mama we. Urumva? Yabuze ba nyina w'abana. Ushaka amafaranga, aho gutanga amafaranga we ntago ahari. Kanze Maze mwibaze. iminsi ku isafari, papa. Aramutse, aramutse. Mwaramutse neza. Uraho? Umeze neza? Yego, ni Murakomera? amahoro. Mukomere Ni cyane. mwebwe? Ye, ni twebwe. Ntugire ubwoba, umushumba ni Yesu. Yego, umushumba ni Yesu, nta bwoba mfite. Ni njye wabahamagaye. Tutaragera aho tujyanye, koko uwo muntu ahindurira umuntu ubuzima? Ni ukuvuga ngo nanjye namubonye kuri channel YouTube, ndamuhamagara, ambwira ibintu ngomba gukora kugira ngo nakire umutungo. Ubu rero nanjye nibyo ngiye gukora kugira ngo muzambere abatangabuhamya. Uyu niwe ugiye guhabwa Ni iki? ugiye kwakira Umutungo. umutungo. Uyu nguyu ugiye guhabwa umutungo. Yes. Sha, ntabwo uri buncika, nze ndebe. Twe turimo turibaza ese niba bagiye kuguha umutungo wa za note mpimbano? Amafaranga. Nanjye nicyo nagizeho impungenge kugira ngo turebe niba koko yaba ari amafaranga yemerewe gukora mu Rwanda, ku buryo ejo nazayajyana kuri banki cyangwa ntangiye kuyakoresha bizinesi ntibingireho ingaruka. Niyo mpamvu nagize impungenge nkabahamagara. Waravuze ati amafaranga yo guhabwa, reka abanyamakuru bazambera abatangabuhamya. Bazambere abatangabuhamya. Binyure kuri kamera. Binyure kuri kamera. Ugasaza. Ni Mbese uwo muntu ubundi mwamenye gute? Namubonye kuri channel YouTube, ndamuhamagara, ambwira ibyo ngomba gukora. Ubu waje hano murabonana cyangwa nibwo? Aha ngaha niho iwanjye ntuye ngewe. Arayaguhera ese amafaranga? Yambwiye ko ibyo ngomba gukora arabimbwirira kuri telefoni. Isaha yampaye ahubwo irageze, muze tugende. Ari, Atangiye ibintu guca. ntabwo bizoroha. Aba baba badukurikiye, twibe tubisabira subscribe gusa, subscribe. None se ibintu ko biteye ubwoba mu Byoroshye, abakunzi bacu. Cyaguteye gutuma uza gushaka uno mugabo kugira ngo Mbere ni amakuru. aguhe umutungo? Namugezeho nivuza inyatsi. Imodoka nayo yari iyawe? Iyi modoka yari yanjye, urabona ko yakwamiye ahangaha kubera kugenda ngira ubukene nari. Mbona ishaje. Namuhamagaye nivuza inyatsi. Maze kumuhamagara nivuza inyatsi, Ndabona n'inzu amaze hano. kumvura inyatsi ambwira ibyo ngomba gukora. Mbona si Ndabona n'inzu ahangaha rwose ari inuza zaranze kuzura. Bigaragara ino nzu urabona yatangiye kubakwa birangira ikwamye. Ni ya nyatsi nagiye, namuhamagaye nivuza inyatsi, ambwira ibyo ngomba gukora. Amaze kumbwira ibyo ngomba gukora rero, ubu ngubu nibyo ndi kugira ngo nkore, namwe muzambere Ni abatanga. ukuvuga wabaye ngo musabe muzahabwa, nimukomanga muzakingurirwa. Yego. Ubu ugiye gukingurirwa ko warasabye. Kuko narasabye. Ndakurahiye, se nta kiguzi watanze? Nagiye kuguha gutya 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 gutya. Bo, ikiguzi naragitanze kubera ko naramuhamagaye ambaza amafaranga mfite kugira ngo andebere umutungo nemerewe. Maze kumubwira ko mfite 200,000, ambwira ko nakwemererwa 20,000,000 gusa. 200,000? 20,000,000? 20,000,000. Ubwo ni inshuro Abazi imibare. Ni inshuro 100. Inshuro Mubajije 100. niba ndamutse nyongereye nazamurirwa ku mutungo, arambwira ngo nimbona 500,000 nzahabwa 100,000,000. 500 ndayashaka, ndayamwoherereza, ngayamurika ku gicumbi. Ubu rero nanjye niteguye kugira ngo igikoresho yambwiye gushaka ndagifite kugira ngo nakire izo miliyoni Ni iki 100. yakubwiye? Ni ikihe gikoresho? Mbo murakibona, yambwiye gukoresha Ngwino twereke isanduku. Wa mugabo. Twinjire, Ngwino. turebe Yakubwiye ibintu. gukora asa madamu ari he? Madamu arahari, ari mu nzu. Ramarita ko bana. Kamerama, ngwino shyiraho. Ngwino. Shyiraho neza. No badebe byose. Yakutumye isanduku. Yantumye isanduku, ndi kugira ngo nyizane. Yizane hano. Nyibereke. Uyishyire hano hanze. Nyibereke. Madamu ari kwamuzana. Na madamu muzane. So ari abantu abadukurikiye aka kanya, uba utarabona ibigiye kubera hano, arimo aribaza ngo zirasimaje. Yemwe, ni karibu. Madamu yaje, abantu babyibaza. Mama, twahageze, twahageze. Yego. Reka tumusuhuze umubyeyi. Komera. Amahoro, amahoro. Meze neza? Ndaho. Twaje kumva inkuru mwaduhamagara. Yantumye gushaka ni iki ngiki. Uyu ni umutware wawe? Ni umutware wanjye. Mama, igihe kingana iki? Ni tumaranye imyaka 6. Inyatsi ngo yaraje mu rugo rwanyu, ibi n'ibindi. Iyi yaraje, imaze kuza biba ngombwa kugira ngo dushake nyine umuntu wo kugira ngo iyo nyatsi tuveho. Nyuma y'uko musabye Imana byakomeje kwanga, bati katujye kwa muganga ubishoboye. Yego. 500 mwabonye mwatoze kugira ngo babakubire inshuro n'inshuro. 500 twashatse imikorere, tumaze kuyibona ubwo tuyabonye nibwo rero twaje turamusanga turamugana kugira ngo turebe yuko nyine ibyo twifuza twabigeraho. Hari ukivuga ati rwose ibigiye kuba ni amateka, ariko nanone no kugira impungenge kuri wowe z'ibigiye kuba none bikabera mu nzu iwawe. Yego, ambongenge tugomba kubugira bitewe n'uko nyine ibyo tugiye guhabwa tutazi uburyo bimeze, ariko kuva muje ni byiza, namwe muzatubera abatangabuhamya y'ibyo mwabonye, niba koko byaba ari iby'ukuri cyangwa se wenda niba ari itari iby'ukuri. Kamerama, ereka abantu iyi box umugabo yazanye, ubundi twicare turebe ibyo ari byo. Ngwino twicare turebe ibyo ari byo. Mfite ubwoba mama, ntushaka kwicara, njye ndicara hano. Mwicare. N'inkweto nazo nkuyemo. None se papa, umugabo afite amafaranga mu ntoki. Ibintu kubera umugore wawe ntabyumvikanye, uko tujya tubona ingo nyinshi tugeze ku mafaranga abantu bashwana. Njyewe n'umudamu wanjye tujya guhamagara uyu muganga, twari tumaze kubona inyatsi imaze kutugera kure, aratuvura, amaze kutuvura atwemera yuko twemerewe no guhabwa umutungo. Amaze kutwemerera guhabwa umutungo nk'uko nabibasobanuriye. Wowe na madamu mwagiye inama nyuma y'inyatsi? Yego, nyuma y'inyatsi ubwo ngubwo atwemereye ko tugomba kwemererwa umutungo, biba ngombwa yuko adusaba gutegura iki gikoresho tugomba kwakiramo uwo mutungo. Tumaze kohereza ari amafaranga 500,000 kugira ngo twemererwe guhabwa 100,000,000 nk'uko nagomeje kubibabwira. Aya mafaranga mutayabonye? Aya mafaranga tutayabonye ubwo ngubwo haba harajemo kutubeshya, ariko mfite icyizere cy'uko amafaranga tugomba kuyabona kuko ibyo yadukoreye atuvura byonyine byamuhaye icyizere cyo kumwizera. Ni igiki uwizeye yagukoreye wenda ukavuga ati n'ibi ngibi biraje? Ni ukuvuga ngo muri icyo gihe ntegura kumuhamagara, nkimona kuri channel YouTube nkamuhamagara, nari umuntu utakibona n'amafaranga 100,000, ariko muri icyo gihe anyemereye ko nimbona 500,000 nzahabwa 100,000,000, narashakishije ndazibona, babyampaye icyizere cy'uko n'ibindi Ukagera kubona amafaranga mu buryo bugiye butandukanye, siko bimeze mama? Niko bimeze. Ukagera ukavuga ati uyu muganga none n'ibindi azakora nzabyemera. Ni rwose pe. Noneho byaduhereye icyizere gituma tubyizera nk'ukuri. Waza utubwira amasaha yawe. Amasaha yatubwiye rero yambwiye yo kumuhamagara, ndabona ageze, mwampa umwanya nkamuhamagara nkagira nkabasha kugira ute kubahiriza. Ubwo twicare. Reka twicare tudahagaze. Umbabare ukomeze undebere. Ubundi kureba n'amayinite tubugurize. Muhamagaje indi simukadi itariho amayinite. Inyatsi amayinite arabuze. N'amayinite arabuze mu kanya rezo zirabura. Amayinite arahari, amayinite arahari. Ariko agashya ni uko noneho na muganga atari na hano. Ubundi abandi tujya ku bicumbi byabo tukajya hehe na hehe. Yambwiye ko ngomba gukora ibyo nkorera mu rugo rwanjye kuko ariho ngomba kwakirwa umutungo. Alo muganga? Yego babyeyi muratwumva, nari ya masaha mwampaye yarageze, igikoresho nagiteguye nari ngifite. Narindi kugira ngo munzamurire umutungo nk'uko mwawunyemereye. Yego mwana wacu, turi ku gicumbi twarabikwemereye, twakwemereye umutungo. Yego babyeyi. Twakwemereye 100,000,000 mwana wacu. Yego yego. Yego mwana wacu. Urabona tuba tutarahiherereye kuko twabigusabye mwana wacu, bitewe n'iki tubona uri kumwe n'abandi bantu benshi cyane wabigenye. Niyo mpamvu uri kumwe n'abandi bantu benshi cyane kandi ugiye kwakira umutungo tuwukwime. Oya ababyeyi, nkomeje gutakamba n'ubundi nk'uko mwangiriye icyizere mukanyemerera umutungo, ni abanyamakuru nahamagaye kugira ngo uyu mutungo nintangira kuwukoresha abantu batazibaza aho wavuye, bazaba batangabuhamya muri nabo bigaragare no kuri kamera. Yego mwana wacu, wabitewe n'iki mwana wacu kongeza impungenge mwana wacu? Nagize impungenge z'uko nshobora gukoresha uyu mutungo bakaba bankurikirana bibaza aho ayo mafaranga nyakuye cyangwa ari amafaranga cyangwa ari amakorano. Yego mwana wacu, ariko wahemutse mwana wacu, nta kibazo mwana wacu, nta mpapuro ntabwo ari amakorano mwana wacu. Isi yose irimo irakurebamo, isi yose. Tugeraho twisasira natwe yose mwana wacu. Babyeyi mwaramutse. Muraho bana bacu, muraho neza. Abanyamakuru muvugana? Yego mwana wacu, bari badusobanuriye mwana wacu, akana kacu kageze impungenge muzo kwakira umutungo. Isi yose iragukurikiye rero, ubu tuguhanze amaso niyo dutegereje. Yego, dusubize ku bwana bwacu, bwana wacu. Yego, turabumva ababyeyi. Noneho icyo gikoresho twagutegetse gukoresha uragifite, mwana wacu? Gitereka imbere yawe. Yego, ndagifite, nagiteretse imbere yanjye. Umudamu wawe narambikeho ibiganza, mwana wacu. Yego, arambikaho ibiganza. Hari amazi kuri ekara. Tuvugane nawe, mwana wacu. Yego, muvugane. Yego, ndakumva. Mwana wacu, mwana wacu, uraho neza, uraho neza, mwana wacu? Turakomeye cyane. Iya papa, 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 mugiye kwakira umutungo ntimukazapfusha ubusa, mwana wanjye. Yego. Yego, mwana wacu. Noneho subiza uwo mugabo wawe. Yego, turakumva ababyeyi, turabumva ababyeyi. Icyo gikoresho, mwana wacu, ngaho gifungure. Yego, ngifungure. Kamerama, ngwino urebe. Nimero twakubwiye urazifite, mwana wacu? Za nomero mwambwiye ndazifite, babyeyi. Yego, twakubwiye nyuma. Ikintu kirimo. N'amafaranga arimo hano hantu rwose, kugira ngo abadukurikiye mu kubibona, kamerama. Yego, za nomero ndazifite kuri buri bwoko. Genda ufate imwe imwe, uyihuheho n'umudamu wawe ahuheho, nurangiza uyitereremo. Yego, babyeyi. Guhuhaho. Kameramani. Kamerama, duhereke abantu baye 8500 Bimbarire neza. Nibyo biri mu kamerama. Yego babyeyi, nari mbirangije guhuhaho no gutereramo, twabikoze neza. Yego, ngaho upfundikira, uvuge ngo ababyeyi gutungana ni ukwanyu. Upfundikira kandi ugerageze umwuka ntutambuke. Babyeyi, gutungana ni ukwanyu, twishimiye kwakira umutungo. Ese nimubure ntabwo muzawuryaniramo? Yego, reka mfundikire. Murabona Miramisi. Ubutunzi buhindutse akavuga ati ngabo wanjye reka ndebe. Rwose. Oya rwose. Ibintu biteye ubwoba. Ari naragenze ndabona, naragenze Ahantu ndabona. hagiyemo 8500. 500 afashe isikoci arimo arashyiraho. Aya mafaranga ashobora kuba ariho umuti. Eh? Aya mafaranga. Amafaranga wari wayakuye he, mugabo? Aya mafaranga ni ngewe wayashatse. Yambwiye ko ngomba kuba nyafite, azambwira umuhango nyakoreraho umunsi wo kwakira umutungo. Buri uriya muhango amakuru yambwiye. Turiya tunomero yavugaga se ngo yaguhaye? Inomero. Yego babyeyi, yego babyeyi, ndimo ndafunga neza. Hari siko ngize ngo ningewe ukize. Eh? Turebe ibi bintu. Abadukurikiye mwese, amazi kuri ekara. Kamerama ari gufunga kugira ngo abantu babonye ko. Nari ngiye gukora ko sinakora. Ahantu nta mafaranga yakuka ukica umuti wa muntu. Yego. Mwoga ibi ngibi byose ntabwo ndimo ndabyemera kereka mbyiboneye. Ndakumva arimo arabikora. None se muga, izi mbaraga muzikura he koko? Izi mbaraga muzikura he? Bana wacu, turabakurambere twashaje kera, turabakurambere twashaje kera, urumva neza? Bora umukurambere ntago ari ba bandi muba mwarasigiye ibyanyu. Yego, umwana wacu aba yaje ku gicumbi kudutakambira, twebwe turabakurambere, mwana wacu. Uyu mugabo n'umudamu we natwe twese duhanze amaso kuri ekara, dufite n'ubwoba ariko. Yasoje. Nasoje gupfundikira ababyeyi, nafunze neza, namiramije ntaho umwuka uhita. Terura igikoresho, icyo gikoresho gikorera umudamu wawe kandi yicaye, kubwira amagambo uvuga. Icara hasi. Umudamu agiye Yicaye. Kamerama igira imbere. Hey, akimukorera. Urabona ko yicaye. Gira vuba mugabo, twire sarakibasha. Aha. Ari na bi. Yego babyeyi, twabirangije, namukoreye. Amagambo uravuga njye nyasubiramo. Babyeyi, twakiye umutungo, tuzakoresha uyu mutungo neza, ntabwo tuzawupfusha ubusa, tuzafasha imfubyi n'abapfakazi, abatishoboye n'abakene, kandi tuzubahiriza kujya dusenga mu itorero cyangwa idini dusengeramo, tuzakomeza umuhango wo gusenga. Hari. Turebe ukuntu ibi bintu bimeze. Bageze nk'abanyamakuru se, bamwe bajya basarara cyangwa nk'abandi babigize umwuga. Yego babyeyi. Bageza se? Yego, mwana wacu, mwana wacu, mwana wacu, turi kuzamura umutungo wawe, uri kuzamuka. Ibi bintu wagacamo. Yego babyeyi. Wowe n'umudamu nimurambikeho ibiganza byanyu. Mufashe, yego. Murambitseho ibiganza, bana banyu. Twarambitseho ibiganza babyeyi. Yego. Noneho rero mugiye gufungura. Yego babyeyi. Kubera yuko mwahamagaye abandi bantu, mwana wacu. Yego. Nimumara gufungura umutungo tumaze kuwohereza. Yego. Urakuraho inote imwe imwe, inimero imwe imwe. Yego babyeyi. Uzisige ku meza, undi mutungo ugende uwushyire ku gitereko, mwana wacu. Yego. Ikawufungura umaze kwakira umutungo. Kameramani bagiye gufungura, reka turebe ibi bintu. Yego babyeyi, reka mfungure. Wibuke ko aha hantu Isi yose duhanze amaso. Aha, reka turebe, kameramani, ngera urumuri rwose abantu barebe Uyu ibi muganga bintu. uburyo namwumvishije ashobora kuba akaze. Mugabo ari gufungura, amafaranga araza koko? Hehe, turayabona, ntituyabona? Twamaze kumwoherereza umutungo, twamaze kumwoherereza umutungo. Inote zuzuyemo. Fungura agace gake ugashwa. Eh! Twabonye babyeyi. Hari ibintu ntabwo Yego bibaho. babyeyi. Hari ibintu ntabwo bibaho. Muganga ukoze ibitanda. Yego, babyeyi. Ntabwo nkoraho hari we. Amuvuze impundu babyeyi. Twumve. Hari we, ibi bintu ntabwo Yego bibaho. babyeyi, murakoze, turabashimiye babyeyi. Murakoze cyane, murakoze Kameramani, abantu cyane. badukurikiye muhange amaso Yego, kuri ndakumva kamera. babyeyi. Ehe, n'ubukene. Yego babyeyi. Imwe imwe, buri noti. Aha. Ntunyuranye, buri noti y'1000 ya se baretse gupfundira dufate. Se gufu. Muga. Yego babyeyi. Numiwe, Nabirangije. numiwe. Inoti imwe imwe kuri buri bwoko. Waturitse. Yego babyeyi, mfunge tujya. Abafunge. Nafata uwo mutungo, izo note, izo nimero imwe imwe ziracyari aho ngaho, bana bacu. Yego babyeyi. Barazishyira aha ngaha, kameramani, dore ngaya. Ujyana ku gitereko. Hari mbona tutiriwe cyumva nafatamo. Nanjye ndi gushyirwa mu gufata amafaranga rwose aha hantu. Muganga, wafataho imwe se nanjye? Yego. Abanyamakuru uko twumva twafata natwe kamwe kamwe, twafataho kamwe kamwe ko natwe turi ba saa kintu. Koramo Uretse uduhereze ugashwa. Akoramo aduhereze, ndashaka inote y'umutuku ariko. Nkuremo kamwe nkabahereze. Kamwe konyine mu miliyoni nka 500 wa mugabo. Oya, ma 500 wo yambaye. Mudatuma ibintu byanjye bipfa, mudatuma ibintu byanjye bipfa mwa bagabo. Hako nawe uziko wagira ngo naguze mu mutwe wari gufata 500 nibyo byinshi. Mudatuma ibintu byanjye bipfa mwa bagabo. Umuntu uri kogashwa. Mudatuma ibintu byanjye bipfa. Kameramani, reba rwose. Babyeyi, turanezerewe cyane, turabishimiye babyeyi. Uretse mubaze. Tujyane umutungo ku gitereko Ujyane, cyacu. nsigare mubaza. Babyeyi, ngo bafite icyo bashaka kukubaza. Muganga ukoze ibitangaza, abantu badukurikiye barabibonye, ariko nanone reka nkwibarize: abadafite amafaranga ndabona kuyabaha, ese abarwayi barabuze abantu babavura bari mu bihugu bigiye bitandukanye, ubigenza utujyane boro yaba Cyane amafaranga yawe ugashwa. Terura tujyane umutungo wacu. Ndagira ngo no kuvura uravura, tureke n'ibyo gutanga n'abari kure bicara hano. Reka twicare hano. Twicare hano, bwira twicaye tuguteze yombi. Atari abantu. Nsobanurira, hari abari kutura bari mu mahanga ya kure n'abari i Kigali mu Rwanda. Abangaba turi ni ku gicumbi cyo kuhambere, wakumva neza? Ndakumva cyane. Njyewe ndi umukurambere nitwa Nyamusenga cyangwa se napfuye kera, maze imyaka 200 napfuye. Uravuga uri umupfu? Yego, ndi umwuka, mwana wacu. Ngo imyaka magana angahe? Hose tugenda hose. Ngo imyuka magana angahe? Ni imyaka, ni imyuka. Ubu ni ku isi ya gatandatu, mwana wacu, ku gicumbi aho abakurambere bavugira, mwana wacu. Abantu barwaye se urabavura muga? Usibye gutanga amafaranga. Usibye gutanga amafaranga, abantu barwaye burabavura. Yego, tugiye kuha muganga abasobanurire, araza ku Gicumbi. Waduhe muganga twumve. Baduhaye undi Ugashwa we. muganga. Aro, muri kutubaza ngo iki? Mwiriwe. Uriya muga. Muraho neza. Tubonye ibitangaza bibereye hano. Yego. Ese n'abarwayi bari kure n'abari inaha mu Rwanda n'abari muri Kongo n'abari hose hose hagiye hatandukanye, nabo murabavura cyangwa mwitangira amafaranga gusa? Ngo mwabyumvishe kandi mwabyiboneye ko imbaraga zikora ibyo ngibyo atari izanjye mu by'ukuri. Izo ni imbaraga z'abakurambere. Kwakira umutungo bikomoka kuko wari ufite inyatsi ukavugwa inyatsi igakira, inyatsi ikize. Aho waba uri hose uvura, atari ngombwa yuko niriwe ntegaza, kubera iyo umuntu ari mu mahanga ari sefase ibyangombwa, ushobora no kurwara kubera kubura ubugenda. Bari kubabwara. Icyo nkora, wohereza ifoto yawe, nkakuvura nta kibazo, atari ngombwa ngo ndaje. So ntabwo rero ari ugutanga umutungo gusa, n'ubuzima turabutanga, turavura, tuvura indwara zananiranye, amarozi, amashitani, abagore batabyara, inyatsi yo mwabyiboneye uko tuyibura n'uko bigenda ku bavuwe inyatsi. Impamvu tuvura inyatsi rero umuntu tukamuha n'umutungo, ntabwo wabyara umwana ngo ureke kumugaburira. Uvuwe inyatsi aba abaye mushya. Niyo mpamvu niba inyatsi ikize, ikimubwira ko yakize ari amafaranga tumuha yo gukoresha, yajya abakurambere yo gukoresha kugira yivane mu buzima yari arimo bwa gikene. Niyo mpamvu umuntu iyo mwumva avuga ngo yari afite inyatsi barayivura irakira, aba yahawe umutungo wo gukoresha. Amafaranga kubaye. None se muga, hari n'abaribwa imitungo yabo, umuntu akakunyaga isambu, akakunyaga amazu, Iragaruka. akagira ibiki, ibyo ngibyo Abantu mubafasha? bakakwambura, bakagira Abantu gute? bakakwambura, wajya no kurega bigapfa ubusa. Ibi byo mubikora iki? Imiti, dutanga imiti ikemura ibyo byose, imanza zananiranye mu nkiko, imanza zananiranye mu nkiko ziri ahangaha hanze, ugasanga urubanza rwarananiranye, nirwo rusubikwa buri gihe, iyo miti turayitanga. Umuntu iyo bakwibye, ukabona nimero yanjye ukampamagara kuko nkasanga bakwibye atari ukubeshya, ibyawe biragaruka. Yemwe n'iyo byibwe kera ku buryo wabyibye yanapfuye, uramumenya. Nabyo se? Yemwe n'iyo ari ibiribwa bikaba byarariwe, uwabyibye akaba akiriho, arabizana. Gute se? Twishyuriza n'abambuwe. Yego. None se njyewe ndashaka Bwa nimero uretse y'umuntu gatoya wanyambuye umva. unyishyurize da. Yengeye kuguha nomero y'ababosi bamwe na bamwe bagenda baduhemukira, none uze tubikaraga, iyo uzaba tubikaragamo umuti, noneho nanjye nzagira imitungo nanjye igiye itandukanye. Kuko ubu turi kuvugana, ngewe mutari kumbona aho ngaho ntabwo nari kuhaza, mba nagiye kwirimbi kugira mvugane n'abakurambere, nangize inshingano z'umuntu wansabye icyo ashaka kugeraho. Reka dusoze kuri icyo kintu wowe uri mu kuvuga, urinde ko twumvishije. Amajwi abiri atandukanye. Amajwi abiri atandukanye. Ngewe ni njye muganga mwavuganaga n'umukurambere namuzinda nyamuzinzukira akazaza ejo, umusaza w'imyaka 200 apfuye. Aha sawa muga, reka tuvugishe aba bantu twumve ibyabo ubwo. Natwe turaguhamagara. Aya mafaranga ubu ntabwo bakongera kuyabura? Ntabwo bizere kongera kuyabura kimwe, kuko n'ayo ngayo abasaza bategetse ko bavanaho bagakoresha. Ibyo byaba ari ukugira ngo mwebwe mwaje twari twabimwiyamwe muyitegereze neza, ntabwo ari amakorano, ntabwo ari Ngene reka abantu ya mafaranga. Hari n'ayagiye mu cyumba. Nagiye mu cyumba, nayo muyo dusigaranye makeya, ubwo nanjye reka nahe ndaguramo akantu ko kunywa. Urabona Ubu rwose- nakubwira ngo Imana ikurinde cyangwa waririnze. Harya abanditsemo beneri. Banki. Agomba kubahiriza kujya gusenga, akajya asenga agatunganya imirimo y'Imana, ntakigumure. Reka tubabaze, reka tukureke muga, reka tukureke tuvugishe aba bantu tubabaze. gatoya. Kuki yavuze ijambo ngo mujya mwibuka gusenga, mufashe imfubyi n'abapfakazi n'abababaye? Abona ari uguterekera. Iki kintu aterekera gute? Uzi umuntu uri ku muntu ubabaye, imfubyi n'abapfakazi? Hano hanze hari abantu bababaye. Abantu bajya kwa Gitwaza, Gitwaza akabemera. Gusenga ni kubasobanurira. Guterekera ntabwo duterekera, kuvura ntabwo ari ukuroga. Kuvura ntabwo ari ukuroga, ntabwo turi abarozi. Iyo dukemura ikibazo cyananiranye ntabwo tuba turoze, tuba tuvuye. Ngo gusenga mvuga ni ukujya mu masengero basengeramo, bagakora imirimo y'itorero, bagafasha imfubyi, abapfakazi, abakene n'abatishoboye. Bo bagiye mu gaturika ntabwo babamerera nabi? Nta. Ya myuka yo mu ijuru yo mu barokore. Icyo ngira ngo basobanure muvane mu mwijima muri mumbaza. Hanze aha ngaha abantu badafite ubushobozi cyangwa batari mu buyobe barabafata bakababwira ngo amafaranga ni amagi ya shitani. Umupadiri umara kuvuga ibyo ngibyo, iyo amaze kubivuga ntatanga igiturisho bagashyiramo amafaranga. Abagirwa kwa shitani noneho. Aravuga ngo amafaranga ari amagi ya shitani, yarangiza agatega igiseke bashyiramo amagi, bashyiramo amafaranga. Shyiramo amafaranga mugabo, shyiramo amafaranga. Urakoze, urakoze. Urakoze, reka tuvugishe aba bantu mugabo, urakoze ubwo nimero Mama. yawe. Reka nkubwire rero, njyewe mbonye ibintu na n'ubu kubyakira byanze. Hari ikibazo nakubajije kare, hari igihe abantu babona ubutunzi ahangaha ni nk'Imana ibikweretse. Ubu ngubu ntabwo gahunda z'urugo zigiye guhinduka. Zigiye guhinduka cyane kuko tugiye guhindura imibereho, tugiye kubaho neza kuko ibyo twifuje tubibonye, nta mpamvu n'imwe yatuma tudahinduka. Imibanire yo mu bukene mwe mubayemo, mwakundanaga, buri kimwe cyose cyagera neza. Ayo mafaranga ntabwo agiye kubashwanisha? Oya rwose pe, ahubwo nibwo tugiye kubana akaramata. Noneho aya mafaranga uhawe n'umuntu utazi kandi ari muganga, ufite icyizere ko muzakoresha ibintu bikagenda neza? Tuzagaruka. Nta Turaza kibazo kureba rwose. uko byagenze. Urabona ahantu twabasanze hano rwose, do kameramani, reka abantu hano Tuzaturebe hejuru. ko hari ahubatse harimo parafo. Abantu hano hejuru. Hano hejuru inzu ndabona byaracikanye. Rwose. Nta n'amashanyarazi mbona arimo kuko ndimo ndabona nta mamporo mugabo. Yego, turabumva. Uriyumva ute? Ubu ngubu rwose mfite ibyishimo n'umunezero mu mutima wanjye, ni ibintu bidasanzwe. Nanjye nabahamagaye mu buryo bwo kugira ngo mbese muzaba abatangabuhamya kuri iki gikorwa kigiye kumbaho. Nanjye ubwanjye ntabwo numvaga yuko bishobora gushoboka, ariko ubu ndanezerewe cyane. Ubu ngiye guhindura ubuzima cyane ko n'inyatsi yamvuyeho. Urabona muganga yongeye guhamagara, reka twumve. Muganga urahamagara muganga, ndabona ariya nimero ye. Niwe uhamagaye? Niwe wari uhamagaye, reka mubaze niba hari ikindi ngomba gukora. Mubaze twisoreze twitahire. Muri after party, turi muri after party. Ayanjye ko nayafashe. None se ko baguha ibintu ngo tubigane tsoye tubi? Have, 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 nawe baguha yawe. Rama. Nta kibazo. Yego. Yego muga. Icyo ngira ngo musobanurire, murabona ko hari abantu benshi bazi ko umuntu abona amafaranga ari uko yakoze ubuyede. Ibyo nabyo biva mu ndwara y'inyatsi. Umuntu agakora akavunika nabona amafaranga. Gukorera agatebo babona amafaranga, ibyo nabyo biva mu rwego rw'inyatsi. Abantu bakagenda bakababwira ngo amafaranga ngo ni amagi ya shitani, ngo amafaranga ngo ni ay'ikuzimu. Ni abagabo mwe, ndumva muri abagabo. Mu myaka mumaze ku ikara mwigeze mwumva bavuga ngo uyu munsi mu karere aka n'aka, mu gihugu iki n'iki, aha n'aha twafashe umuntu ufite amafaranga y'ikuzimu turayatwika, ko twumva ko ikimogi bazitwika, amakorano bayatwika, yemwe ibiyobyabwenge babimena, mwari mwumva bo bafashe amafaranga y'ikuzimu ngo bayatwike? Hari umwe mwumva bayafatanwe? Oya, naho. Ibyo rero ni ubuyobe, iyo ni impano y'abakurambere. Iyo ufite inyatsi ukagirirwa amahirwe yo kwivuzwa, uravurwa, wamara kuvurwa ugahabwa umutungo, ukagenda ugakora umutungo ugatunganirwa, kuko ntabwo wabyara umwana utaramushakira ingobyi yo kumuhekamo. Muga, twabyumvishe, reka dusoze tubone igihe dusubira ahantu tuzagaruka gusura hano turebe amafaranga yawe barayakoresheje neza, amafaranga mwabemereye. Mwabahaye. Mwabahaye, kuko Nubwo ari mu maboko yabo. Kandi nanjye nayabonyeho. Mwakoze cyane rero. Turayafite, twayabitse. Abantu ubwo tuzagaruka kubasura turebe ubuzima babayemo. Turebe nimba zino nzu zarasanwe, zarakoze neza. Nyuma y'aha ngaha. Reka tubashimire, turiganira nyuma. Mama, reka tubashimire. Mume no ku mafaranga. Yego. Imana ibarinde. Murakoze. Ubu abaturanyi banyu baba barabacitse bagiye ku ati kwa kanaka, kwa kanaka. Tugiye kongera tubone inshuti. Sa murakoze. Namwe murakoze.